nawe uri umuntu mukuru. Uwo ni nde? Valentina na Tony? Nako nshaka kukwereka. Muru, ibyo bintu wabikuye? Ibi bintu nabikuye aho nyine nsanzwe mbikora n'ibindi bisanzwe. Valentina na Tony bari gusomana mu kabari. Ariko se Fosi tujye umbwira ko Fofo nawe atari shyashya. Ndamutse mwirukanye tukagenda dushwanye. Ubwo niza nibyazarangira nawe mubuze. Mbuze ibyuma n'intama byose nkabibura. Kwemera si wamufashe aryamanye n'umugabo. Icyo ni ikintu gikomeye ku buryo utajya kugikora. Wajya kwigira injiji wigira umwana. Wajya umenya ko ufite ubwenge. Undi mwana ngo namufashe ngo ngari. Nase aragutwara iki se amafaranga? Se amafaranga ujya gukorera? Oya. Tujye tugira ibyo dukora ariko tugire n'ahantu tugarukira. Se kibi. Se kibi we. Tujye tugira ibyo dukora ariko tugire n'ahantu tugarukira. Reka nkubwire ko ugabanya ubwenge buke. Nge nzaguha ndaguha ifoto. Urumva? Hari ukuntu ugenda ugakoresha ifoto y'umuntu umwe n'undi noneho bakabambura ubusa bakabigaragaza bo. Ugushaka kuvuga byawe ninjye numva bavuga byitwa ngo ni photoshoot. Oya. Ubu ukagenda ukabeshya n'uvango uzamubwira ko asanze ariko aryamanye na cya kigabo kijya kiza hano kimwe kibyano kandi amafoto uzayamwereka. Umusaza ntabwo yamenya ko ari bira bintu twakoresheje. Azabona imirasi yambaye ubusa na kiriya gihungu cyambaye ubusa. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Biroroshye nka guhereza amafaranga. Waba Diamond wa mukobwa we ntiyakoza narumiwe pe. Ngende Diamond. Mwana nkawe utekereza ibyo bintu. Abwe ifoto. Ifoto nayikoresheje. Niyo ndimo ndareba. Ari. Ko nitakora umuti. Ngo? Ushaka ukuntu mva aha ngaha n'ibibazo by'uru rugo. Uretse ko na papa ashaka ko ngenda. Gute? Papa ari n'aha ngaha ashaka kuntwara ngo njye mu rugo. Aya, Emera. Ntuve muri uru rugo. Runo rugo ibaze noneho betaje. Agasanga ntiwamubaniye neza. Ntiwamufashije mu by'ingenzi. Uretse ko na papa aje kuntwara ariko ubundi nanjye nashakaga guhunga ibibazo by'uru rugo pe. Aya, Emera, njye ikintu nakubwira ndumva utava muri uru rugo, uru rugo rugumemo papa umuhe impamvu runaka itumye uguma muri uru rugo. Kuko ntiwaguha uhita usohoka ngo nukubere ibibazo. Yego nubwo nakweretse ifoto, basoma nari mu kabare, niyo foto yonyine mfise. Nta n'indi mfise baryamye. Nino mfite bari n'ahandi hantu. Niyo yonyine mfise. Ubwo rero urumva ariko ikigaragaza kiriya foto ni uko hariho n'ibindi bakora baba barasambanye imbere y'iya foto bagasambana nyuma yayo. Ariko ntabwo wahita uvuga ngo niba ari ikintu cyambaje n'umusaza wanjye icyubahiro cyonyine namuhaga Imana yanjye yarambabaje ku buryo udashobora kubyumva. None kumubabaza basi niyo areba ahandi hantu ajya. Hoya geni hari ano je ko nafashe iriya foto ariyo nafashe nyine bari mu kabare izindi ntago nzizi ariko ntiwahita uvuga ko byakwabaje ngo uhite utana urugo ngo ugende kandi umugore wadahari. Sha nyine ndabireba ibyo byose nkumva nyine birancanze nkareba kugenda nkareba gusigara nkumva nyine ni ibibazo. Use papa ndamubwira ngo kigo. Oya papa wawe shaka ikintu uri bumubwire gituma ayumva kugiye gusigara muri uru rugo. Reka wanamubesha. Ndamubesha ngo iki? Urabishaka nyine urabishaka umubeshe ariko ntumve hano. Reka nuva muri uru rugo uzaba ubahaye gukora n'ibindi bindi. Uzaba ubahaye intuza umwanya. Mu Rwanda si muvuga ngo uzaba umuhaye rugari.
uzamuhaye rugari none habikore neza abikore yumva nta kibazo ariko nuba hari ntabwo azabikora wabareke urugo bagatuma bakora byose nta kintu binona nta nabinde babi ariko nubu hari ntabwo bazabikora emera re ntabwo watuma uva hano wenda reka ndindire betaze asanga urugo rwe undi mbone kwita ihe nubona beti yaje byo byakumvika ariko mu gihe ataraza goma muri urugo njya ndeba kibazo ngumye muri urugo nkajya ndeba Toni na Farati nabari mu rugo umujinya wanyica nkabyibuka oya mera nawe uri umuntu mukuru shira umutima munda ukomeze ujye umutima amenyo wumve ko uri umuntu usigaye mu rugo uri umuntu mukuru ugomba gufata ikintu cyose nkuko nawe byakubayeho ibyabaye kuriya nawe byakuba ariko ukagumya umutima ukavuga ati bano bantu reka mbagumirize ibanga ariko nanone utazayibwira papa wawe ko kwibyo ngibyo ari byo bitumye ugira uva mu rugo Oya ntugerageze bikorere musaza wawe nanje ndanje ariko umfashe nyine nk'umuntu ukugira inama nawe wumva ibyo nkubwiye ko ari byo sha papa ariko sinzi ko hari icyo ndi bumubeshye pe uyu uramubeshya rusaba abasaza si babesha CSP kemera nanje ndareba ikintu umubeshya ko sinzi ko ari ukundi kubera ko ari inango yaje kuntwara ushobora kumubwira ko musaza wawe agwaye azajya kwa muganga ukamusigara ku rugo ibisi kabirije tusigaye tutacyumvikana urabona namubwira noneho nkamubwira ngo nabibwire papa nkubwire ko arwaye nzaza nyuma akabyemera icyo gihe byakwemera Faste yego mana sha nyine nishwe n'agahinda kuba ugiye pe ndababaye cyane pe nanjye ntabwo mbyifuza bize Faste ariko nyine niyo mahitamo nako nabigenza tu ntabwo nshimishwe no kugiye n'ukuri ndababaye cyane pe ndo niyo mahitamo yonyine afite na nta gusa niba ari ko wabigihisemo nakundi urumva gusa mene nzagukumbura kandi sinzi icyo nzagushimira wambaye hafi mu bihe nari ndimo sinari meze neza wambaye hafi mane nago nifuzaga kugenda pe ubyumve kandi mane n'ubundi nzaba mpari saje tugerageza tuvugane nibi nakunda nzagaruka kugusura wenda ubuzima buzabwa araciyemo neza kondo rwarafashe mane sigara amahoro kabisa ariko ndababaye pe sinifuzaga kugenda mane akundi mane akundi rwose hangana zaje nkuvugisha kenshi gashoboka gusugira urugendo rwiza mane Faste wari inshuti nziza pe shube sava shiri akora ibintu bya kazi ase bitebya nkundi usura urabona yego ndabyumva ko babaye kubera ko umushitsi wawe agiye sibyo ariko urabona ngiye yambangamiraga ubu noneho ngiye kumva nisanzuye twongeye dukine twadukino twabana sibyo No, no, biri. Ariko nanicyo yaramaze hangarika. Nusi yaramaze iki? Azaza dushure nk'ibisanzwe. Ariko ataba mu rugo rwacu. Okay, okay. It's okay. No. Please, nawe chako ubabare bigeza aho ngaho. Ndabyumva ko umushitsi wabagiye, sibyo? Ariko wumve ko noneho ariko umunezero wanjye nawe giye gutangira. Sibyo? No, twabyina tugaseka nta kibazo, sibyo? Hakuse.
Mana nyagose. Se deu un sizi. Sizi. Deu un sizi murari ya makara uriya muri bo. N'ukuntu twabanye koko. Ko deu adapfuye uyu munsi yapfejo. Uriya mugore apfa kubona gusa amavuye. Nta kindi kintu guhita yica deu. Se koko deu mutwe ngende. Nambaye kigwari de uko yantabaye aya ni ntago byabarije aya reka nsubire ahubwo ntasanga uko ndukomanza kugarusa bayi kugarutse habaye kibwo bigenze bite ese urambaza kibuni n'ese ni wongaru n'ese foste bigenze gute kugarutse bigenze ute ndagarutse nyi habaye iki migambi yawe ndayipfobije none waruzi kugiye rero waruzi ko ngiye ngo giye guhita umurangiza ntago bizakunda ugiye gukora iki ndabitekereje ndabizi neza waruzi ko ngiye guhita umurangiza waruzi ko deo noneho uyu ari wowe umunsi we wanyu ntago byakunda iyo utamwiciye umunsi wari kuzamwicejo mbitekerejeho deo ni inshuti yanjye ntago namuterera akuba arabivuze koko ngo imboga mbi niziva mu nkuno nkungu nka kwa rugiye ugarutse gukora iki uje kwica umugambi wanjye afite harya reka nkubwire rero sibyo niba aricyo uje kwica aho kugenza here kuri deo ni wowe nzaheraho sibyo ntabwo byantungura rero ni wowe igitambo kiwe ndabizi ni wowe nzaheraho uburozi bwawe ntacyo buzankora ni wowe nzaheraho ni cyo bo none ari kana kwishi biragenda biragenda Bă, tu ești cu ce? Ara mă curând bise. Mă curând bise. Mă curând tunea mie. Co, uita, mera neza. Nu i-am cogă oanși. Mera asta. Bun, ha, în luanile neza. Cu avem bine nebio? E, go nebio. Ufici kandi kare mu byukuri mwakagombye kuba mutahereza umugozi umwe mukabana neza mugasagira kabisa nagahiye wowe uri kwa mukuru wawe nawe ari kwa musaza kuki mutabana neza nyine muzehe nibyo nashaka kukubwira nye ngenda kubwiza ukuri ntaho mubeshye uraye merase yaje kuba hano mwaruno rugo aza hansanga ariko njyewe urabizi ko nigaga mu cyaro segisiyo rero nashakaga kwiga ntabwo ihaba biba ngombwa ko nza mu mujyi kuba ariho ndi kwa mukuru wanjye kuko iyo segisiyo ho irahari ako emerasi ntabwo yigeze ambera umuntu mwiza pe nibyo emerasi yarantoteje emerasi yarantutse emerasi yarankubise kugeza naho amenaho amazi ubwo rero mupfiki se mu byukuri yitwaza iki bakunzi ba filime nyarwanda filime twa dutegereje turi benshi yasohotse this is my story nitwa Maureen karine ni inshuti yanjye Stone na Pamela ni inshuti z'umugabo wanjye gusa Pamela ni best friend we uwo Pamela ari kubi wanjye n'umugabo wanjye bari gukora ibintu bikanera ikibazo ese nibikomeza gutya ndakora iki ko ndi kwiyumvana ko ndi gutekereza ibintu bibi cyane
iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV. Nyarukire wowe wa mbere mukwireba kuko akakanya tuvugana. Yahageze. This is my story.